Inshuti y'amagara, wanyeretse umutima w'imfura. Mu minsi yacu y'ubusore umbera ingabo nziza. Kuri uyu munsi w'amateka ndabigushimye, yembe urukundo yo ruzira ikizinga. Koko iyo yasezeranye irasoza, turayiragije. Murakoze. Amen, amen. Umunsi udasanzwe rwose mu buzima bwacu. Mfite amatsiko, mfite amashyushyu, mfite n'amashimwe nyine, murabibona ndi kwitegura. Dore Cecilia yahabaye, dore ikanzu, ibintu byose birahari. Ndanezerewe cyane kandi nyine ni umunsi wo gushima Imana. Umutware wanjye rero message namuha niyo nsanzwe muha n'ubundi, ndamukunda kandi ndamushimira kuba yarampisemo. Ndamushimira muri rusange, nawe nzi ko ahari kwitegura, imyiteguro iri kugenda neza. Ukunda abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akanaryitangira. Kwitanga nta kindi, nawe uzajya ushyira inyungu zanyu imbere. Ahari njye hakaba twe, cyo kimwe na Clarisse, ahari njye hakaba twe. Sylvain yajya mu isafari yabonye akantu keza agatekereza ati nubwo kariya kantu kambona mu Rwanda amakoti arahenda cyane, hano niho rihendutse, kandi nyamara Clarisse w'amakanzu ntayimubonera i Kigali, ariko iyo i Kigali ntabwo izaba isa nko mu Butaliyani cyangwa muri Amerika cyangwa mu Bufaransa. Rero ubwo niba bibaye ngombwa ko amadolari 300 wari usigaranye ntabwo avamo ikote ryiza n'ikanzu nziza, haravamo ikanzu gusa. Ubwo nyine nibyo bita ngo Kristo aritanga asiga icyubahiro. Nambwiraga ngo urera urera urera, aza hasi gutukwa, gukubitwa, kugwa hasi, kubaza akitema, kujya ku musaraba. Urera urera ayisiga mu ijuru. Kanyarigabogabo gasiga uyu munsi umaze kuvuga ngo ndabyemeye. Ndabizi ko Clarisse azakuzamura akagufata nk'umwami, nawe icyo uzakora ni ukwicisha bugufi akaba ari ugushyira hejuru. Rero numukunda akamufata nk'umwamikazi azagufata nk'umwami. Clarisse numucira bugufi amubaha nk'umwami azakugira umwamikazi mu gicumbi cy'umutima we ndetse no mu bwami bw'urugo rwe. Sibyo Clarisse? Uzace bugufi nawe azagukunda kandi azakwitangira. Nyuma akabwira Sylvain ngo kuko ari nta muntu wakwanga umubiri we, ahubwo awitaho akawugaburira akawukuyakuya. Pawulo abwira abagabo ati umugabo afate umugore we neza kugira ngo umugore nawe aheshe umugisha imigambi ye, nibwo izatera imbere. Hano harimo inshingano ku mpande zombi, ariko uruhare runini rujya ku mugabo. Umugabo nufata umugore wawe neza, cyambere kumufata neza ni ukumubwira byose, ni ukumwizera, ukamugira umunyamabanga wawe imbere ya sekreteri wawe wirirwana mu biro cyangwa ukora ibiki n'ibiki, uriya akaba ariwe uba umunyamabanga wawe nyawe. Numara kumufata neza ukamushimisha, nawe azaha umugisha imigambi yawe, ngo nibwo izatera imbere. Nibwo bishatse kuvuga iki? Nutabikora izatera imbere. Nibwo izatera imbere, nukugaragaza ishobora no kudatera imbere, ariko ibanga ryo kugira imigambi yawe itere imbere, waguke, ukure, turabikwifuriza. Icyo ni ikintu kimwe, kubibona ni ikindi. Imana yashyizeho formule, nibwo no muri Zaburi nabo baravuga ngo kuko aho babiri bahurije umutima, ngo aho niho ntegekera umugisha wanjye. Amen. Imana duhana umugisha twese ko turi hano, aya amagambo yacu twese tugende twongere twisuzume. Wowe ifasha abayo Sylvain de Joie, uhagaze mu bushake bw'Imana imbere y'Imana n'aba bahamya benshi, inshuti n'imiryango, wemeye ko Karasira Marie Clarisse ufashe mu biganza akubera umugore w'isezerano, ukazamukunda, ukamukundwakaza, ukamubera umwizerwa haba mu bukire cyangwa mu bukene, mu munezero cyangwa mu mubabaro, mu buzima cyangwa mu burwayi, igihe cyose muzaba mukiriho. Reka bagufashe indangururamajwi n'ubyemera no gutinda byemeye. Amen. Mumumpera amashyi, arabyemeye cyane. Wowe Karasira Marie Clarisse uhagaze mu bushake bw'Imana imbere y'Imana iri aha hantu n'aba bahamya benshi, inshuti n'imiryango, wemeye ko ifasha abayo Sylvain de Joie akubera umugabo w'isezerano, ukaba umusezeranya ko uzamukunda, ukamwubaha, ukamwubahisha haba mu bukire cyangwa mu bukene, mu munezero no mu mubabaro, haba mu buzima cyangwa mu burwayi, igihe cyose muzaba mukiriho. Amen. Mbona warabyemeye cyane, mumpera amashyi. Yewe ifasha abayo Sylvain de Joie, mpagaze mu bushake bw'Imana imbere y'abahamya benshi, inshuti, imiryango, ababyeyi, nemeye ko wowe Karasira Marie Clarisse ubuzima bwanjye umbera umugore w'isezerano, nkaba ngusezeranya ko nzagukunda kurusha uko nikunda, nkanagukunda kurusha uko nkunda abandi bose n'ibindi bintu byose. Nzagukundwakaza, nzakubera umwizerwa haba mu bukire cyangwa mu bukene, mu byishimo cyangwa mu kababaro, igihe cyose tuzaba tukiriho uzahora uri uwa mbere mu buzima bwanjye. Ikirushijeho, tuzakora ibyiza bishoboka turi muri ubu buzima, ku buryo no mu ijuru tuzakora kumwe tugakomeza tugakundana. Mwakoze. Marie Clarisse mpagaze mu bushake bw'Imana imbere y'abo bahamya benshi, inshuti n'imiryango, nemeye ko wowe ifasha abayo Sylvain de Joie uwo mugabo wanjye w'isezerano, nkaba ngusezeranya ko nzagukunda, nkakubaha, nkakubahisha, nkakubera umwizerwa haba mu bukire cyangwa mu bukene, mu munezero no mu mubabaro, haba mu buzima cyangwa mu burwayi, igihe cyose tuzaba tukiriho, yewe na nyuma y'ubu buzima, iryo sezerano nguhaye. Amen. Nawe mumumpera amashyi menshi cyane. Njyewe ifasha aba Sylvain de Joie nkwambitse iyi mpeta wowe Karasira Marie Clarisse, nk'ikimenyetso cy'urukundo ngukunda, nguhaye umutima wanjye wose n'ubwitange bwanjye bwose, kugeza igihe urupfu ruzadutandukanyiriza cyangwa Yesu agarutse gutwara itorero rye. Ndagukunda cyane. Amen, amen. Amashyi menshi cyane, amashyi menshi cyane. Njyewe Marie Clarisse Karasira nkwambitse iyi mpeta wowe Sylvain Dejoie Ifashabayo, n'ikimenyetso cy'urukundo ngukunda, nguhaye umutima wanjye wose n'ubwitange bwanjye bwose, kugeza igihe urupfu ruzadutandukanyiriza cyangwa Yesu agarutse gutwara itorero rye. Ndagukunda. Uyu munsi itariki ya 1 z'ukwa 5, umunsi w'amateka mu buzima bwanjye, kuko nasezeranye imbere y'Imana n'umukobwa w'Imana n'igihugu. Uyu munsi akaba ari urubavu rwanjye. Icyo namubwira ni ukumukunda cyane kandi mushimira ko angize umukwe w'u Rwanda by'umwihariko. Ndagukunda cyane, nzahora nkukunda, urubavu rwanjye, mwamikazi w'umutima wanjye. Ndagushimiye cyane ko umpaye amahirwe yo kukubera umugabo mu buzima bwose dusigaje kuri iyi si. Ndi umuntu ariko nzakubera imfura, kandi Imana izanyobora ubera umugabo uzakuryohereza ubuzima bwose dusigaje. I love you so much and you mean absolutely everything to me. N'umugisha kukugira amahoro, ubuzima ndabufite nkufite, Imana yatanze iri juru rito ryacu twembi, inshuti n'imiryango badushimiye intambwe, mbega urukundo ruzira ikizinga. Nezezwa no kubona njye nawe turi hamwe dufatanyije urugendo, kabone n'ubwo hari abatabyumva iminsi izababwira. Nshimishwa no kubona tujyana tutitaye ku bidutanya, inzozi zacu n'ubushobozi bwacu turi urumuri ku bandi. Mbona urakara bokeza Imana ishyiriye ku isi, uri umugisha wa benshi ku isi, ndahirwa kukugira. Kuko njye nawe, njye nawe, njye nawe, njye nawe, turi paradizo, turi paradizo Imana. Njye nawe, njye nawe, oh njye nawe, njye nawe, njye nawe, turi paradizo Imana. Njye nawe. Ejo ni heza kuruta uyu munsi, niba bose bamenya amakera, umunara inkumi kandi k'urukundo rugiye urushatse. Ejo ni heza ndahareba cyane, aho isi yose izamenya ko urukundo ruruta byose, rutagira umupaka, maze ruganze we. Mbona urakara wokeza, Imana ishyiriye ku isi, uri umugisha wa benshi ku isi, ndahirwa kukugira. Mufashe dushimiye abana batweretse ibirori, abana bacu shenge, Imana izabubakire, mugire amahoro, muhorane amahirwe ye, byombi muhore mubipfumbatije ye. Muzagira urugo rwiza, muzabyare muheke.